Nongeye kubasuhuza abakunzi mukurikiye iyi video. Muri iyi video tugiye kurebera hamwe uburyo bushya bwo kureba amanota y'ikizamini cya leta, dore ko mu kanya bamaze kuyatangaza ko agiye kujya hanze. Ariko ikintu mugomba kwitondera aha ngaha ni uko kureba amanota kuri iyi nshuro ya 2026 byahindutse, ntabwo bikimeze nka mbere. Nubwo buri mwaka byahoraga bihinduka ariko inzira yabaga ari imwe. Ariko aha ngaha ho birasa nkaho inzira yahindutse, dore ko NESA yari yanabitangaje mbere y'uko itangazwa ry'amanota risohoka uyu munsi. Reka rero turebere hamwe uburyo bushya bwo kureba amanota. Uraza kuri telefone yawe nk'ibisanzwe, uze ushake iyi application bayita Chrome. Nta muntu muri telefone ye utagira Chrome, naho waba utarayesitaye. Umuntu wese ufite smartphone aba afite Chrome. Ubwo turaza kuri iyi telefone yacu dufungure Chrome, nurangiza uze hano kuri Google wandikemo NESA, harahita ubona ko bakusuggestinga ngo NESA result 2026. Aha ngaha urahita uhakanda. Dore rero aho ugomba kwitondera. Mbere twajyaga tuza kurebera amanota aha ngaha, hano handitse ngo nesa.gov.rw exam result publication. Ni aha ngaha twajyaga tujya kurebera amanota. Ariko dore aho byahindukiye rero mugomba kwitondera. Ni ukuza aha ngaha urebe neza ko handitse ngo rne.sdms.gov.rw, bivuze ngo iki? Rwanda National Exam. Yes, SDMS ngira ngo murabizi. Student Database Management System. Ubwo rero aha ngaha niho tugomba kurebera amanota, ni urubuga rushyashya NESA yashyizeho rwo kureba amanota. Reka turebere hamwe rero ukuntu bayareba. Urakandaho nk'ibisanzwe, urarukandaho ubundi rufunguke. Nirufunguka aha ngaha urahita uza uclicke hano handitse ngo check results, check results. Numara kuhaclicka harafunguka. Dore rero aho ugomba gushyira index y'umunyeshuri cyangwa se index yawe, ni ukuvuga ngo index y'uwo ushaka kurebera amanota. Uraclicka aha ngaha, urayishyiriramo hano, aha ngaha, hano. Numara kuyishyiramo, tuvuge urugero reka dushyiremo nk'iyi ngiyi, numara kuyishyiramo urahita ukanda aha ngaha handitse ngo get results, get results. Numara kuyishyiramo irahita iza. Iyo ushaka guhita uyidownloadinga, kudownloadinga result slip, uraza ukanda aha ngaha handitse ngo download or print result slip. Dore rero ni ubwo buryo bushya bwo kureba amanota. Ikindi kibazo mwagira mwatwandikira muri comment tukabafasha. Ku bantu mushaka kujurira cyangwa mwabonye amanota yanyu barayakosoye nabi, hari ubundi buryo bashyizeho bworoshye, bitari bya bindi byari ibya mbere byo kubanza kujya ku kigo cyangwa kuvuga ngo umuyobozi mukuru w'ikigo niwe uri bujye kukujuririra. Kuri rwa rubuga bakoze urwo rushyashya naberetse, hari aho ugomba kujuririra. Niba ushaka kugira ngo ubirebe, urebe uko bajurira, clicka kuri iyo videwo yindi ikurikiraho cyangwa ujye kuri iyi channel urebe videwo yindi ikurikiraho, barakwereka neza, turagusobanurira neza uburyo ugomba kujurira. Nabyo biri gukorerwa hehe? Biri gukorerwa kuri telefone, kuri iyo website n'ubundi turi kureberaho amanota. Genda uyirebe, dore n'iyo videwo iri aho ngaho. Murakoze.